kandi uri kwanga kuza mvuye ku kazi hari akantu nari naguteguriye. Nageze ahantu mbona bari gucuruza udusosiso dushya, nari nakuguriyemo kamwe. Urayira sosiso niyo wanjye niye gusa wapibe n'amafaranga bakenewe maze bamamagaye Bereza kanumva itajya kumbwira. Halo Bereza, basi twabonana gute ko ngushaka magahonda sharega barakumbwiye kuri wowe bakumbwiye hiki njyewe babwiye ko uyirekura mu kintu mu bintu byose kurekura mu bintu byose ntabwo uruhanya muri byose ariko waranambeye akubeshya ngo iki namenya se narakubeshya iki wowe kimbwira ngo uri umunyamahanga arega nanjye ndiwe papa wanjye ni umutanzaniya mama wanjye akaba umunyarwandakazi w'ikibungo aba yabo bugesera nari nibeshya sore kwanga kuza mvuye ku kazi hari akantu nari naguteguriye keza cyane. Nageze ahantu mbona bari gucuruza udusosiso dushya, nari nakuguriyemo kamwe. Zona za nyine we zitegereje gusa nawe ugize ibishyimbo kuri kwacu. Ewa, noneho banguka tubanguka udasanga. Ewa, nyine we zishobora kuzijyana. Nyine we ngwino turayivugana, usibyo? Urayira sosiso niyo wanjye niye gusa wapibe n'amafaranga bakenewe maze amafaranga nta birenze pfa kuba wampaye keyazi bihagije tu amafaranga se urumva ari ibintu birenze nta kibazo rwose nahise ko mpari nyine nanjye naje umenye ko nawe nyine ibintu byose araba ari neza umunsi wose mpaka nijoro ryose nawe urabyumva sha nta kibazo rwose pe naje nizanye ewa kabisura kaza nyine nawe urabyumva ahubwo se banza usome no tugafanta ariko tubanze dusangire ubuzima tubanze twumve ko wenda ibintu ari neza n'iki dukomeze urugendo rwagenze neza yego rwagenze neza sera arampamagaye Bereza kanumva itajya kumbwira. Halo Bereza, basi twabonana gute ko ngushaka magahonda sharega barakumbwiye kuri wowe bakumbwiye hiki njyewe babwiye ko uyirekura mu kintu mu bintu byose kurekura mu bintu byose ntabwo uruhanya muri byose ariko waranambeye akubeshya ngo iki wambeshye mbwira ibyo nakubeshya
arandeshe nabyibuka namenya se narakubeshye ati wowe kimbwira ngo uri umunyamahanga Arega nanjye ndi we papa wanjye ni umutanzaniya mama wanjye akaba umunyarwandakazi w'ikibungo aba yabo bugesera nari nibeshye se njyewe nimba se wanjye aribo twambeshye ngo niwe wakunze iki wangwitse twambeshye ngo nimba iwanjye aribo kubera iki wambeshye ngo njye ndi umunyamahanga ariho wakunze kuba njye ndi umunyamahanga ubundi ni uko ndi mu Rwanda njye witwa Savio Mani kwa kibungo wa Bugesera nandi wese haranyira nazo sinabikubwiye none Savio Mani se ukina muri Liverpool ni wowe ni njye kabisa Uri ibyangombwa mwa by'abateka mutwe kabi ndabyujuje kabi ati ntabwo ndi umuteka mutwe okay neza agafoto kawe bigira vuba mfite amashusho ushaka ifoto yanjye nshakireba mfite amatsiko wo kugira vuba nta kibazo ndaza nigure oke ndaje ndahise sawa ya nakubise mukunzi meze neza hanyuma se ya gahunda yo kujya ku ishuri ndetse ngo ndashaka icyo kubeshya abagore sinabikumwishije koko umugore sorry mbarega niwe nawe mbanibagiwe ariko sorry ntabwo bizongera ushaka ko tujya ku ishuri yes ndakujya ku ishuri nawe urabyuka abashize n'iminsi utabona ndaboneka ariko mfite akabazo utekere mbuga nibwo ndi buze akabazo kahise kandi akabazo kahise nako kukemura nyine ndetse n'ubyuka ndabyumva ariko nyine ni akabazo kameze gute wambwiye ukasobanuraakabazo k'amafaranga y'ubuzima butanu ubumbanaye ntasinzi niyo twanabonana rwose ntabwo nafiringa ibyishimo byanjye nawe twifuriye ya ikibazo si amafaranga nta kibazo amafaranga yo nta kibazo noneho kugira ngo nze kubonana nawe nishimye ibyo dukora byose tube turi muri modu nziza wabatwakira kuri telefoni noneho mu nanjye ndagukunda ariko se amafaranga waza kuyaguha tugiye ku ishuri nicyo byaba bitwaye amafaranga waza kuyaguha tugiye ku ishuri nicyo byaba bitwaye tujya ku ishuri yawe se yani ko n'ubundi bisigaye ari amafaranga gusa koko ubwo wareka twabona tukanabona iby'amafaranga bikazana na nanjye ibyo ngibyo ngo wamutangire amafaranga gusa nanjye kubona amafaranga cyangwa ibyo cyangwa ibyo ushobora gusaba ngo ugende ku ishuri wowe dusanga amafaranga menshi y'iwanyu ariko ntakibazo gihari amafaranga kandi nawe bizaba ahari bivaga rero ibyiza bareka tukabona ahubwo wambwira uri buboneke ryari tumenye ku ishuri ryari wambwira uboneka ryari ibyo ni kukubaza oya nakubwiye ngo amafaranga arahari ahubwo wowe ibyo uraboneka ryari kugira ngo wumve utangiye kujya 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 kujya
impamvu yo kurakara nani impamvu yakoze n'ukuri muri Uganda bisi ariko rero wagumbikaga tukabonana hanyuma ikibazo cy'amafaranga nacyo tukagikemura nta kibazo amafaranga se hari ikibazo ni ikimfi ariko ubyo nirengagiza ibintu byose barubwiye ngo rero wagumbikaga kubera urukundo rukunda byose nkabyirengagiza rufite n'umugore nk'abakunda ariko uri mukanwa ushaka no kumbabaza none wari ibyo ukora uri mukanwa ushaka kumbabaza n'umugore none no kukubwira ngo ugire ikibazo ukaba buriya rero sinzi icyo ushaka cyangwa tubivuge nta mpamvu yo kubivamo nta kibazo cy'umugore cyo gishyire ku mbere gishyire ku ruhande kuko ntabwo ari byo turimo turavuga hari umuhungu uri kumwereka reba ibintu byose yewe hari umuhungu uri kumwereka w'umunyamahanga witwa Serge Bamaze afite amafaranga umuse ubwo bavuga yuko ari amafaranga tutagiyeho afite amafaranga yewe niba yawe niba rero unabishaka ubwire tubivemo ntibikugeze cyane none nibyo by'abanyamahanga bishyire ku mbere abanyamahanga se ni nange abanyamahanga turi kumwe ndabwire turi abantu bakuru sibyo kandi urabizi ko isi tugezemo ari inyungu tugeze mu isi y'inyungu nimba rero utari umwanya amafaranga mbi ahubwo si abo turavugana nyuma uramye nyefite umwanya numara gushyira amafaranga uri kumbwira ndabikora ariko nta n'ikibazo gihari wari uzi ko nakubwiye ko nuzabona umuntu ukunda n'uzambwira nanjye nkabwira ko hari abana bagufasha kumva nta kibazo ariko none aha ngaha niba turi kumwe n'ibyo nawe ushaka ngo uze tubonane n'ibyo tubona tukagikemura uravuze ngo njye kwa Serge Bamaze